Salvation is my best gift ever. You're the tree of life. I was lost, now I am found. Satani afite amayeri menshi. Amayeri Satani akoresha ni menshi cyane ku buryo utitonze nawe yakuyobya. Reka turebe rero amayeri Satani akoresha. Muri ino minsi tumaze iminsi tubona ibintu bihita inkuru zihita zishyushya imitwe aba benshi bakazikurikira, ariko iyo witegereje neza ubona ko Satani niwe uba uri inyuma y'ibyo bintu byose. Hari n'iminsi yashize inkuru zacicikanye ngaho ngo umuhungu wa naka, ngaho ngo umuyobozi runaka ngo yafashwe, ngaho ngo Miss Rwanda ngo byagenze gutya na gutya. Ibyo bintu byose biba kugira ngo biyobye abantu badakurikira ibyo bagombye gukurikira, kugira ngo bige bajijuke ubundi batsinde umwanzi Satani. Kubera iki rero inkuru zose zicicikana hirya no hino utabona kuzikurikira? Ndabaha nk'urugero, hari nka video nari nakoze nanjye mvuga ariko izi nkuru ziri kugenda zicicikana, reka njyewe aho kugira ngo mvuge abantu ko bamerewe nabi, ahubwo mbahumurize ntange amasomo abantu bashobora kwigiramo kugira ngo hato nabo batagwa mu mitego. Ariko naje kubisesengura neza nsanga izo nkuru zose Satani aba ari uruzi inyuma kugira ngo ayobye abantu arangaze umugeni. Niyo mpamvu rero neza mfata icyemezo cyo gufata izo nkuru ndazisiba uko zari ziri muri video zanjye, kuko ushobora kubona nk'amavideo nkora avuga ku ijambo ry'Imana arebwa n'abantu 20, 30, 40 cyangwa se ijana baba benshi, ariko bagenda bazamuka kuko wenda nkiri mushya. Ariko nahise nibaza, kuki inkuru z'isi zishyushya abantu imitwe, zirangaza abantu, zigira ama views nyinshi cyane, ariko izivuga ijambo ry'Imana abantu bazitabira? Aha niho hahise hatuma mbona ko izo nkuru ziba ziri inyuma y'ibyo Satani yagambiriye gukorera abantu kugira ngo abarangaze. Nk'izo nkuru narazikoze, hari imvido nakoze igira ama views 1,000,000, n'indi igira abantu 100,000. Nonge ndagereranya ndareba ndavuga, ese kuki izi nkuru zifite abantu bangana gutya? Ariko navuga ijambo ry'Imana rikurura abantu kugira ngo bave mu byaha bihane ntibazirebe, ni ukubera iki? Nonese nibaza nti rero, fata nk'inkuru ivuga ibintu byabaye runaka, intambara ya Ukraine, ibintu nk'ibyo ngibyo bikurura abantu, kubera ko abantu bashaka kumva ibiryoheye amatwi, ntibashaka kumva ibibasa mu mitima. Tufate nk'urugero, ukoze nk'inkuru ikubwira uti uribuka nka Ebedimelek mu Ethiopia avana Yeremiya umuhanuzi ukomeye w'Imana mu cyobo. Iyo nkuru ntabwo yacicikana n'umuntu n'abantu bayihererekanye, kuko bavuga ibyo ntabwo bituriwe ntabwo turyoheye amatwi. Ariko se ni ukubera iki izo nkuru zoherezwa hirya no hino zikarangaza abantu, kandi abantu bagakunda kubyizirikaho kugira ngo babikurikire babimenye, aho kugira ngo bace akenge bashake ijambo ry'Imana? Reka turebe rero, tugomba kwitondera inkuru zicicikana hirya no hino hose. Inkuru zabona ukumva ko yabaye ikimomo yasaka ya hose, jya umenya ko nta kindi kintu kiri inyuma usibye Satani. Inkuru yose uzumva ko bisubiremo iri gucicikana hirya no hino cibi, Satani ni we uri kuyigenda mu muyaga we. Ibyo ukabimenya ukabyirinda. Ubu nanjye navuze ni nta nkuru rimwe nzongera kuvuga nti ndakoraho iri kugenda icicikana hirya no hino, ahubwo se twasakaje izina ry'Imana n'ijambo ry'Imana hirya no hino mu bantu bakiri mu mwijima. Cya kabiri, wakurikiye gahunda ya Satani. Umuntu wese wakurikiye gahunda ya Satani, gahunda ya Satani uvuga ngo ni iyihe? Gahunda ya Satani ni ibintu baguhatira gukora bakagushyiramo ibintu utabishaka. Iyo gahunda ya Satani rero iyo wayikurikiye byanze bikunze igenda ikomeza ikagukurura ko iguhumya, ntube ukireba ngo urebeshe amaso y'umutima wawe cyangwa ngo ubashe gutekereza usesengure urebe ibyo bintu Satani ari kugukorera. Niyo mpamvu rero weho muntu ubona ko ujyanwa muri gahunda za Satani uko zaba zimeze kose,
cakenge ubumuke uvuga uti ibintu ntabwo bikuriki ndabona bitanganisha inzira z'Imana ahubwo reka nshakije ijambo ry'Imana shaka ijambo ry'Imana bisome uryumve ririmo ubwenge ririmo ubuzima ririmo byose ntacyo uzariburana ufite ijambo ry'Imana ku mutima wawe ukaryandika mu mutima wawe n'ubwenge bwawe ndibaza neza ko nta kintu uzabura n'Imana ese Imana yaba yaramaze guca umurongo hari igihe ibintu biba abantu ntibabyiteho satani ahubwo we akaba yaramaze gufata be umubare yashakaga yawugezeho akaba ariyo mpamvu yoroheje agenza make ni ukuvuga rero niba satani yaramaze guca umurongo akavuga ati umubare nashakaga narawubonye ni ukuvuga ngo abatarayobotse imana nabo umurongo waraciwe ni ukuvuga ngo imana ishobora kuba yaraciye umurongo kuko satani yaraciye umurongo wayo ariko ibiri imbere ibyo satani azakora kugira ngo arundure abantu burundu abaye cya kimenyetso aho ngaho ntushobora kuvuga uti wenda nzakira ushobora kugira ngo wenda ukagira imana ugakanga ukavuga ati kino kimenyetso singifashe ibindi baranshutse cyangwa se baramfatiranye ariko iki kimenyetso singifata aho ngaho niho ubugingo bwawe buzarokokera aho ngaho niho ubugingo bwawe buzarokokera kanguka hato imigambi satani arimo yo kugira ngo aguhe icyo kimenyetso noneho urunduke akwimbure burundu kugira ngo wenda nuca akenge we mushinze ijambo ushobora kuzavuga ati no ibi ndabyanze birangira nakwimbura ukabikira utyo reka turebe rero kugira ngo dutsinde imigambi n'imitego yose ya satani adutega ese ni iki gituma tuba mu mitego ya satani nta kindi rero uretse amarangamutima uramutse usinze amarangamutima yawe cyangwa se ngo ukurebera kuri ba runaka ngo wakoze ibi nawe ugabikora ibyo ntuzatume ba nyamugiye iyo bigiye ubona uko ari benshi ubakurikire ukore ibyo wakoze hato utazasanga uri kubyicuza uravuga ngo ubu ibintu biri mu isi ni iki ibintu bikorwa n'abantu benshi babyita ko ari byo byiza ibyiza byabaye bibi ibibi bibi byiza niyo si turi mu bungubu niba udafite mu mutwe hatekereza neza ngo wifashishe ijambo ryawe ubifate ubishyire ku mutima wawe ubirebe ibyo bintu niba kukubwira ari byo ndakwemeza ntashidikanya ko kurimbuka biri hafi ihangane rero ushungure utsinde amarangamutima yawe uvuga uti mana wampaye ubwenge bwo guhitamo ikibi n'icyiza iki ni kibi ndacyanze iki ni cyiza ngihisemo mpisemo inzira zo gukora Uwiteka Imana yampanze murakoze rero Imana ikomeze ibarinde shalom shalom shalom. Salvation is my best gift ever. You're the tree of life. I was lost, now I am found.